Ubwo yari ku itariki 18 z'ukwa 10 mu mwaka w'2007, isi nibwo yamenye inkuru y'incamugongo y'urupfu rwa Lucky Dube. Uyu akaba ari umuhanzi wari ukomeye cyane mu gihugu cya South Africa, ubwo yarasiwe mu modoka n'abajura bashatse kumwiba imodoka baketse ko ari umunya Nigeria. Iki gihe nibwo isi yose yaguye mu kantu yumvishe urupfu rwa Lucky Dube. Buri mwaka ku itariki 18, abarasita, abantu bose bakundaga injyana ya reggae, bose bizihiza cyangwa se bakibuka Lucky Dube. Amazina ye nyakuri yiswe n'ababyeyi yitwaga Lucky Philip Dube, akaba yaravutse ku itariki 3 Kanama mu mwaka w'1964. Lucky Dube yavukiye mu muryango ukennye cyane, ibyo byatumye aregwa na nyina, ndetse yakunze umuziki akiri umwana muto, aho yatangiye aririmba umuziki gakondo muri South Africa akiri umwana muto. Mu mwaka w'1980, Lucky Dube nibwo yatangiye byeruye injyana ya reggae, aho yamenyekanye ku ndirimbo nka Remember Me, Prisoner, Together as One ndetse n'izindi nyinshi cyane zashishikarizaga ubumwe, gukundana ndetse no gukora cyane. Lucky Dube afatwa nk'umwe mu ba legend ba Afurika bitewe n'irondaruhu ryari riri muri South Africa muri icyo gihe, ntabwo byari byoroshye. Ayo ni amwe mu mateka ya Lucky Philip Dube, umuhanzi w'icyamamare wo muri South Africa. Jye ndi Donny Kizigenza.